Nibyo reka tubahe ikaze bakunzi ba Shema Chronique aho muri mu bice bitandukanye, ikaze kuri izi page zikomeye cyane ku makuru avugwa ku mutekano, politike ya diplomasi, mu makuru menshi cyane tuba dukomeza kwibandaho. Tubahaye ikaze bakunzi bacu, reka twinjirane neza mu bikomeza kugenda bivugwa. Ese umutwe wa M23 urava mu mujyi wa Goma cyangwa se nturi buze kuhava? Ese amasezerano ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika murabona ari buze gushoboka? Niki M23 yaba yishingikirije cyatuma igaragariza abayobozi ba MONUSCO ko itabumva? Bitewe n'ibyo turi bugarukeho, kubera iki M23 ahiri miramburwa ibice irimo irasiga ihakoze amabara? Byose turabirebera hamwe, kandi mu yandi makuru turanyaruka turebere hamwe iby'intambara nanone yamaze kubica bigacika. Gusa bivuga ko nibura muri Kivu y'Amajyepfo ibintu bitoroshye, kuko abarundi bamaze kwitegura intambara. Tubahaye ikaze kuri izi page zikomeye, mukanda subscribe dukomeza kubana makuru menshi cyane kubyo dukomeza kugenda tubagezaho. Hibazwa ibibazo byinshi, hibazwa byinshi ndetse bikavugwa na benshi, bikerekana ko umutwe w'inyeshyamba za M23 kugeza amaginga yangaya ngo zaba zifite izindi mbaraga twe tutazi, bitewe n'uko zikomeza kwitwara. Inyeshyamba za M23 byaje guterwa agati mu ryinyo ubwo zavaga mu biganiro i Doha muri Katari. Benshi bari bateze amaso ndetse bavuga ko ibiganiro bya Doha byaba bigiye kurangira, ndetse bigize icyo bitanga cyangwa se bishyize ku iherezo intambara iri mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Abarwanyi bakiva muri ibyo biganiro ntibyigeze bivugwaho rumwe, ndetse n'abari barimo barakurikirana ibiganiro byaberaga i Doha bivuga ko ngo amahame n'ubusabe ndetse n'imyanzuro yari yaganiriweho hagati ya M23 ndetse na FARDC by'umwihariko na guverinoma ya Kongo bivuga ko atigeze ashyirwa mu bikorwa, kuko umutwe w'inyeshyamba za M23 hari bimwe zitigeze zishaka kumva cyangwa se kwemera. Bivuga ko abarwanyi batigeze bashaka kubahiriza amasezerano y'i Doha, ariko hakibazwa ikibazo kigira kiti ni izihe mbaraga abarwanyi baba bafite mu gihe baba banze kuba barakomeje ibiganiro kandi bagakomeza gukorera mu bice bafashe. Ibi byose bikavuga ko ngo byaba byihishwe si nyuma na politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuba abarwanyi ba M23 bikorera ibyo bashaka, ndetse kandi bikavuga ko ngo byaba ari ugushyushya ubwenge bwa Felix Tshisekedi. Abandi bati mureke dutegereze ku munsi w'ejo tariki ya 15 tuzarebe se amasezerano nadasinywa hazakorwa iki kuri uru ruhande. Bivugwa ko kubera amagambo ku munsi w'ejo yacicikanye muri Serena Hotel mu mujyi wa Goma, ubwo Bintou Keita yiyamaga abasore akababwira yuko hari aho baturutse kandi bagomba kuhasubira, ndetse n'igihe Corneille Nangaa yarazamuye ijambo rye aravuga ati turifuza kumenya madame, yewe madame Bintou Keita, ndagira ngo nkwaze ikibazo kigira kiti uyu munsi uwayoboye igihugu cya Kongo imyaka 18 turi kumwe hano mu mujyi wa Goma, muhera hehe mutwirukana? Muhera hehe mutwirukana muvuga ko tutari abanyekongo? Nsubiza iki kibazo, gisubize rwose. Mwabonye ko na perezida wahozeho mu myaka 18 yaba yaragize gutya akatwiyungaho? Ese mushingira ku kimwe imiryango mpuzamahanga muvuga ko tutari abanyekongo? Ndagira ngo nsubize madame. Bintou Keita n'umujinya mwinshi ndetse yahagurutse ababwira ati ariko kubera iki mufata ubuzima bw'abaturage ba Kongo mukabagira uko mwiboneye? Kubera iki? Ati mujya kuza mwavuye he? Ataho niho dushaka ko musubira, ataho niho dushaka ko musubira, kandi turumva twifuza ko mutakomeza kuguma hano mu mujyi wa Goma. Corneille Nangaa nta kindi yarengejeho na bagenzi be, ariko biza kugaragara ko uyu mutegarugori madamu Bintou Keita atigeze yishimira uburyo bamwitayeho cyangwa se banamwitwayeho. Bagaragaza neza rero uburyo ki umutwe w'inyeshyamba za M23 ibi bikorwa byose bakora ngo byaba ababifitemo inyungu babari inyuma ku buryo bukomeye cyane. Ni nayo mpamvu uvuga ko kandi ku ruhande rw'abazarenda uyu munsi bavuga ko ngo bagomba gukora buri kimwe cyose gishoboka, bakaba bafata iya mbere maze bagakora icyitwa ibitero bigiye bitandukanye. Bivugwa ko kandi ubu Kongo itegereje ifirimbi ya nyuma ku munsi w'ejo tariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu. Haratangira ngo ibitero bikomeye cyane bya simultaneous byateguwe na General Pacifique Masunzu, yewe n'abarundi bavuga ko ngo bagomba gukurikirana M23 paka
kuko uyu munsi umutekano wabo byazarangira abasore bawushyize mu kangaratete. Amakuru aturuka mu binyamakuru bikomeye cyane yerekana amashusho n'amavideo agiye atandukanye ayerekana ko ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bw'igihugu cya Congo, kugeza n'ubwo ikinyamakuru NBC News cyasohoye inkuru kiyita Hide Invasion Hide. Iryo jambo ni ijambo rikomeye cyane ryakabaye rikubwira byinshi. Iri jambo risobanuye ko ari ugutera rwihishwa, bati Rwanda Invasion Hide EDC, bati u Rwanda rwateye igihugu cya Kongo rwihishwa. Icyo gitabo nicyo cyagiye kivuga ndetse nacyo cyagiye kigarukaho. Aka kanya rero ubona ko n'ubundi ku munsi w'ejo muri Serena Hotel Madame Bintou Keita yongeye gushimangira ko ingabo z'u Rwanda zigomba kuva ku butaka bw'igihugu cya Kongo ndetse n'ibikoresho bahereza umutwe wa M23, ndetse anatunga gatoki uwitwa Kone Nanga aramubwira ati uyu munsi ibi ntago mwakabaye mubikorera abanyekongo. Ni naho havuye Kone Nanga yo kubaza cya kibazo Madame Bintou Keita. Ibi rero biza kugaragaza ko bitumvikanyweho neza, bivuga ko ngo amateka bagiye kwisubiramo koko bibaye ari ukuri nkuko byagenze 2013. Erega kandi ngo dushobora gusigarana iyitwa AFC twarangiza tukanasigarana ndetse na Joseph Kabila aribo barimo barayikontrola. Ni mu gihe kandi mu yandi makuru bivuga ko umutwe nyeshyamba za M23 kugeza amaginga yangaya ngo bakomeje ibikorwa bikomeye cyane ndetse kandi bidasanzwe, barimo gukina politiki iteye ubwoba. Amakuru ava muri teritwari ya Nyiragongo by'umwihariko mu bice bya za Kibumba zone zigiye zitandukanye, bivuga ko ngo nibura umuturage waho wemeye kwiripotinga nk'umu FDLR ngo ahabwe amafaranga asaga $1,000. Ese bibaye ari ukuri kuki M23 bikina politiki igeze kuri uru rwego? Ibi byose niba bikomeza kugenda bitangazwa, ni mu gihe rero aka kanya ibibazo byamaze kuba byinshi mu mitwe y'abantu bari baribaza bati ese ni ukubera iki? Ese biraza kugenda bite? Ese biraza gusiga iki? Ese n'induri inyuma y'ibi byose? Ese Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibizi bifitemo akahe kabugo? Ese M23 ifite uburyo bwo gusuzugura MONUSCO ndetse igasuzugura Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Ibi nibyo bikwereka ishusho n'imbaraga zikomeye cyane zikomeza kugenda zigaragara muri uru rugamba. Ni amakuru rero menshi cyane abakomeza kugenda avugwa ndetse ibibazo bikibazwa cyane cyane ko intambara ikomeje kuba intambara ikomeye cyane mu bice bigiye bitandukanye, by'umwihariko bitewe n'uko urugamba rukomeje gufata indi ntera, cyane ko amanywa nijoro uko bukeye n'uko bwije imirwano iri gukomeza kugenda yiyongera mu bice bigiye bitandukanye. Inyeshyamba za M23 ndetse kandi n'igisirikare cya Kongo FARDC bakomeje gucakirana. Ku ruhande rwa Wazalendo barasohora amatangazo bakavuga ko ngo uko byagenda kose uko ariko kose bagomba kwataka M23 kuko ngo batazi kibagenza. Ni ibitangazwa n'uru ruhande rw'umutwe wa Wazalendo. Mu makuru menshi cyane rakomeza kugenda avugwa nibigaragaza ko intambara ikomeye cyane iri mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo, bivuga ko Uburundi bwamaze gutamikamo akaboko. Ni mu gihe kandi uyu munsi umutwe nyeshyamba za M23 zirimo gushinjwa gukora ibikorwa ubugizi bwa nabi, kuko mu makuru akomeza kugenda tugeraho biravuga ko aba barwanyi nibura aho bambuwe ibice barahita bakora ibikorwa byo guhohotera abaturage. Ni amakuru yerekana ndetse ubugizi bwa nabi n'uburemere bw'intambara ikomeye cyane ikomeje kuvugwa mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo, dore ko kandi intambara yo ikomeza kuba urujya n'uruza. Bivugwa ko nibura uyu munsi ngo icyitwa Kivu y'Amajyepfo twakikangura M23 yayisohotsemo, bitewe nuko bivugwa ko amakuru ahaturuka ngo nta kindi kintu kiri buze gukurikiraho. Biravugwa ko ngo uko byagenda kose Kavumu iri buze kurangira igiye mu biganza by'abarundi ndetse na Wazalendo, bitewe n'ibitero bikomeye bikomeza kuhagaragara, ndetse ko uyu munsi kandi bivugwa ko hari amavegelema yagiye araswa mu bice bitandukanye birimo abaturage nk'uko byagiye bivugwa. Mu gihe natwe rero dukomeza kubamenyera byose, na makuru menshi cyane abakomeza kugenda atugeraho. Bakunzi bashima Chronique, reka nshimire buri wese ukomeje gukanda subscribe mu bice bitandukanye muherereyemo. Reka mbifurize ko amahoro y'Imana akomeza kubana namwe. Uwiteka Imana umugisha akomeze kugendana namwe mu mirimo itandukanye mugenda mukora. Ngaye nguko ayo yose ni amakuru akomeje kuvugwa burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Ese wowe dukurikiye kugeza kuri uyu munota uribwira iki? Ese biraza kugenda bite? Ese biraza kurangira bite? Ese umutwe wa M23 ni izihe mbaraga waba ufite? Tubahaye ikaze kandi mu biganiro byacu umunsi ku munsi. Mukomeze kugubwa neza, Imana ikomeze kubana namwe mu bice bitandukanye muherereyemo.
aya yose ni amakuru abaca kuri Shema Chronique. Mukomeze kugubwa neza, Uwiteka akomeze kubarindira mu mirimo yanyu ndetse mukora no mu bice bitandukanye muherereyemo. Ibyo byose rero nibikomeza kutugeraho, ibyo byose rero nibyo natwe tuba twavuze tuti tubategurire, tubabwire kandi tubagezeho amakuru ku yabarimo aragenda avugwa. Murakoze.